Turasaba leta kongera ibyapa byo ku muhanda ndetse n'imirongo y'abanyamaguru bambukiramo, ndetse ikindi bakirinda kuyishyira ahantu hatemewe. Ubwo natemberaga umuhanda ari kumanuka mva mu mujyi ndi kujya ku Muhima, nagendaga n'amaguru, birumvikana ndanyura kuri feruje, ariko hari ahantu twabonye ikosa cyangwa se nabonye ikosa nshaka ko mwadufasha gukosora. Ni ukuvuga ngo hari ahantu bashyize zebra crossing cyangwa se inzira y'abanyamaguru bambukiramo, ariko mu ikorosi imbere hari ikorosi kandi bashyizemo zebra crossing. Umunyamaguru yambuka umuhanda bisanzwe azi ko ari zebra crossing, ariko imodoka ikaba yamuhana cyangwa se ikaba yamugonga itamubonye. Bisobanuye ngo igihe cyose dushyira imirongo y'abanyamaguru ku muhanda, tugomba kubanza tukareba neza ko aho tuyishyize atari mu ikorosi, kuko umunyamaguru ntabwo yemerewe kwambuka umuhanda mu ikorosi cyangwa kwambuka umuhanda igihe imodoka ihagaze, kuko ikinyabiziga cyiza gishobora kumugonga kuko kitamubonye. Biragaragara ko uramutse uri kuva nko ku Muhima, nko kuva kuri polisi uva Nyabugogo n'amaguru, urazamuka ukabona ko imodokari zose zizamuka. Ni ukuvuga ngo zose nta n'imwe ihagarara, kuko nta cyapa na kimwe gihari gitanga inzira, nta n'icyapa na kimwe gihari cyo guhagarara cya stop. Bivuze ngo imodoka yose ikomeza yigendera, nta munyamaguru ibibona kuko ni mu ikorosi. Igihe cyose imodoka izazamuka ivuye hariya kuri polisi cyangwa se Nyabugogo, ntabwo izigera ihagarara kubera ko nta cyapa cyo guhagarara gihari, nta n'icyapa cyatanga inzira gihari. Umunyamaguru rero tuzamugonga kuko ntabwo tuba twamubonye ko ni mu ikorosi. Muze kuzabisura cyangwa se muze kugenda muzabibona, niko bimeze. Ikindi, umunyamaguru ari kwambuka umuhanda, we yambuka umuhanda azi ko ari safe, kuko abona nyine ko ari inzira z'abanyamaguru, ariko ni mu ikorosi. Ntabwo abanyamaguru bose baramenya amategeko y'umuhanda. Yego, nkanjye nshobora kuhagera nkitonda, mbikoze kenshi, n'undi arahagera akitonda mu gihe azi amategeko y'umuhanda, ariko kuko ari mu ikorosi biragoye kubona neza imodokari yo hepfo n'iya ruguru, iyo hepfo ituruka hepfo Nyabugogo. Mudufashe mwongere ibyapa byo ku muhanda, muhashyire icyapa cyatanga inzira cyangwa se cya stop, kuko umunyamaguru tuzamugonga igihe cyose ko tutamubonye, cyane ko hari impanuka zagiye zinahabera. Ntago bashyira ibyapa by'inzira z'abanyamaguru cyangwa se zebra crossing mu ikorosi, ibyo bintu ntabwo bibaho. Munacyashyize ko nta bundi buryo mwabigenza, mwashyira ikindi cyapa kibigaragaza. Urabona ko hano nari ntegereje kwambuka nk'ibisanzwe, mba ngomba gutegereza umutuku ukabanza ukavamo. Iyo umutuku uvuyemo nibwo twambuka umuhanda. Ntabwo wemerewe kwambuka harimo kwaka umutuku wa munyamaguru, tegereza haka icyatsi kibisi ubone kwambuka. Ubu tuvugane icyatsi kibisi n'icyaka nibwo ndi bugende, ubu nemerewe.